Muribuka inkuru yakwirakwiye hirya no hino muri 2013 ivuga ko ikigo Mars One cyo mu Budage cyatangiye kwandika bifuza kuzajya gutura ku mubumbe witwa Mars ukaba uri mu kirere. Abazajya guturayo bakaba bazatura iteka ryose kuko icyogajuru kizabajyana nikizigera kigira uwo kigarura ku isi. Urabyibuka aho bibera igitangaza nuko kuri uwo mubumbe wa Mars ntabwo harangwa amazi, ubutaka n'umwuka abantu basanzwe bakoresha ngo babe ku isi. Mu kiganiro abayoboye umuryango Mars One bagiranye n'abanyamakuru muri Amerika tariki ya 22 z'ukwezi kwa 4 2013 bemeje ko bazakira buri wese wujuje byibuze imyaka 18, ufite ubuzima bwiza, witeguye kujya kubaho mu buzima bukomeye bw'igerageza, kandi akaba atazigera agaruka ku isi. Byavugwaga ko bazahitamo abantu 4 ba mbere bazajya gutura kuri Mars muri 2023. Aba ngo bari bujye bakurikirwa n'abandi bantu 4 buri myaka 2. Kuva aya makuru yatangazwa ku mugaragaro, abantu ibihumbi bariyandikishije ku rubuga rw'umushinga Mars One. Nawe uri kunyumva ushobora kuba uri umwe mu bantu rwose bashyashyanye bashaka kwiyandikisha. Uko abahanga mu bumenyi bw'ikirere babivuga kandi bikemezwa n'abayoboye uyu mushinga, ngo imiterere y'ikirere niyemera ko bazakora urwo rugendo bazabasha kongera kuba ku isi kuko bazaba baratakaje ireme ry'amagufwa n'umubiri. Ariko ngo nibabona ibiribwa n'amazi n'umwuka wo guhumeka bazakomeza kuba mu kirere nta kugaruka ku isi. Byari biteganyijwe ko abazatorwa kubanziriza abandi kujya gutura kuri Mars bazatwara y'ibimashini bya rutura bazajya baturamo bakabihingamo ibyo barya, kandi ibyo bimashini bikazajya bikora amazi n'umwuka bahumeka mu buryo bw'ikoranabuhanga rihanitse. Inzobere ariko zikomeje kutumvikana ku buryo bwo kubaho mu gihe kirambye kuri Mars kuko kuri uwo mubumbe bivugwa ko habura ibintu byinshi kugira ngo umuntu abe yabasha kuhatura. Abategura uwo mushinga ariko bemezaga ko bateguye uburyo bunoze bwo kubikora, kandi bikazajya byirema ku buryo abantu bazakomeza kujya basanga y'abandi buri myaka 2 ubudahagarara. Ese ubundi mbere uko dukomeza, ni iyihe mpamvu abashakashatsi barajwe inshinga no kujyana abantu ku mubumbe wa Mars? Nitwa Ngendahimana Daniel, mbaye ikaze kuri Bona Kure. Umubumbe w'isi ari utuwe cyane nyuma yo guhura n'ibiza ndetse n'indwara z'ibyorezo. Benshi bibaza niba n'ahandi hantu bahungira cyangwa ubuzima bwababera bwiza. Ibi nibyo bituma inzobere nyinshi zitajya zisinzira aho ziri kwiga ahantu ubuzima bwaba bwiza. Ubwiyongere bw'abantu bukabije ku isi, ikendera ry'imitungo kamere y'isi nka peteroli, imihindagurikire hato na hato y'ikirere ndetse n'ibindi byinshi bituma hibazwa ejo hazaza h'uyu mubumbe ucumbikiye ibinyabuzima bitabarika. Mu binyabuzima byose bituye isi, umuntu wenyine niwe uhangayikishijwe cyane n'ibihe bizaza kubwo kwikanga kw'isaha n'isaha ubuzima ku isi bwahagarara. Ibi bigaragazwa n'amajoro abashakashatsi barara buri munsi bahiga hariho hose mu isanzuru umuntu ashobora kuba yahumeka, akarya, akaryama mu buryo kamere, mbese ubuzima bugakomeza kandi atari kuri uyu mubumbe w'isi dutuye. Ibi bikorwa atari ukugira ngo hagaragazwe gusa intambwe imaze guterwa mu ikoranabuhanga, ahubwo ni no mu buryo bwo gushaka ubuhungiro kugira ngo igihe kubaho bizaba biri kwanga ku isi noneho bizashoboke kuba hari ahandi ikiremwa muntu cyatura. Mu mibumbe igaragiye izuba aho bishoboka hose, ibigo bitandukanye ku isi bishinzwe kugenzura iby'isanzure nibisiba kohereza ibyuma kabuhariwe ngo birebe ko iby'ibanze ubuzima bukenera ngo bushoboke bihaboneka. Ahashyirwa mu majwi uko bwije n'uko bukeye ni ku mubumbe wa Mars, uzwi ku izina ry'umubumbe utukura kubera ukuntu ugaragara. Uyu mubumbe ni uwa 4 uvuye ku izuba ukaba ukurikira isi kuko ari iya 3. Urabyumva? Gukeka ubuzima kuri Mars bwa mbere byabaye mu 1970. Ubwo ikigo cy'abanyamerika gishinzwe gukora ubushakashatsi ndetse n'ingendo mu isanzure NASA gikoresheje ibyuma kabuhariwe, habonywe ibimenyetso by'uko amazi munsi ajya atemba cyangwa yaba yarigeze gutemba ku butaka bwa Mars. Muri icyo gihe hagaragaye imyunyu yumye mu bisa n'imiferege cyangwa se imiringoti igiye iri ku butaka buhanamye bwa Mars. Bikagaragariza abashakashatsi ko byanze bikunze haba hari ikintu gitemba cyaba cyarahanyuraga kikahaca iyo miferege kikahasiga imyunyu, kandi icyo kintu kikaba gishobora kuba ari amazi. Urabyumva? Iyo myunyu
ni nayo ikoreshwa mu mihanda y'i Burayi ndetse n'ahandi mu gukuraho urubura mu gihe cy'ubukonje bukabije, kuko yifitemo ubushobozi bwo gutuma amazi abira ku bushyuhe bwo hasi, bityo n'urubura rugahinduka amazi, nyamara nta bushyuhe bukoreshejwe. Ibi rero abashakashatsi bakabiheraho bavuga ko imyunyu yaba yaratumye urubura rwari ruri ku musozi w'amazi rushonga rukamanuka, iyo miyoboro ikaboneka ityo. Birashoboka ko amazi yaba agitemba kuri Mars n'ubu, ariko ibi ntibyoroshye kubisobanura. Ubushakashatsi bw'amazi ku mubumbe utukura wa Mars bwatwaye imyaka irenga 15 kugira ngo hemezwe ibintu byumvikana bisobanura neza ukuntu n'uyu munsi amazi ashobora kuba ari hariya hantu. Mu myaka yashize itazwi umubare, imigezi, inzuzi ndetse n'inyanja bishobora kuba byari bitwikiriye ubutaka bwo ku mubumbe wa Mars. None ayo mazi yaba yaragiye he ko hagaragara ibishanga byumye n'ibiyaga byakamye? Ni iki cyaba cyihishe inyuma y'ishira ry'ayo mazi? Ese niba hari amazi yaba hasigaye arangana ate? Ibi n'ibindi bibazo byinshi nibyo abashakashatsi mu by'isanzure bahora bashakira ibisubizo. Nguriya mubumbe witezweho ubutabazi mu minsi iri imbere, amaherezo uzaturwe. Mu bigaragara umubumbe utukura ari wo wa Mars. Muhahise hawo wari ufite imigezi, inzuzi n'inyanja mu buryo budashidikanywaho. Mu myaka myinshi ishize Mars yari umubumbe uhehereye, ushobora kuba wari utuweho n'udukoko tutaboneshwa amaso mu bice bimwe na bimwe byawo. Uyu mubumbe ni muto ugereranyije n'isi, ufite rukuruzi nkeya n'ikirere cyawo gifite umubyimba muto. Birashoboka rero uko ibihe byagiye bihita, amazi yari ahari yagiye ahinduka umwuka ujya mu isanzure, maze yose arashira, umubumbe usigara ari ubutayu. Niko ubushakashatsi bubivuga. Amazi yose bisa nkaho yaba atemba ava mu misozi ari ahantu hadahanamye cyane. Muri 2011 hifashishijwe ibyuma bifata amashusho byashyizwe ku cyuma kabuhariwe cyoherejwe n'Abanyamerika ngo gikore ubushakashatsi kuri Mars. Icyo cyuma cyitwa Mars Reconnaissance Orbiter. Kuri Mars hagiye hagaragara imiferege iza rimwe ubundi kabura, aho byemejwe ko yaba yaratewe n'amazi arimo umunyu ajya hatemba. Muri 2015 ubundi bushakashatsi bwarakozwe bwemeza ko iriya miferege iterwa n'amazi arimo imyunyu hatemba. Ivumburwa ry'imyunyu rero muri iriya miyoboro ni ikimenyetso cy'uko itahizanye, ahubwo hasizwe n'ikintu gitemba, kandi bihamya byinshi bikaba bigaragaza ko icyo kintu cyaba ari amazi. Umushakashatsi muri kaminuza y'ikoranabuhanga ya Georgia ho muri Atlas, aho ni muri USA, yatangaje ko mu mpera ya ruguru n'iyepfo bya Mars habonetse ibibumbe by'urubura, aho buri gihe cy'ubushyuhe bwinshi ibyo bibumbe bigabanuka mu ngano kubera gushonga, naho mu gihe cy'ubukonje bwinshi byaguka mu mubyimba ukagera hafi kuri kilometero 3. Urundi rubura kandi rwagaragaye munsi y'ubutaka. Abashakashatsi bavumbuye ikibuye kinini cy'urubura ngo kingana na leta ya California n'iya Texas zombi zifatanye, kikaba giherereye hagati y'umurongo ugabanyamo umubumbe kabiri n'impera ya ruguru, aho nyine kuri Mars. Mu bigaragara rero hari n'ibindi bice by'uriya mubumbe wenda bitagaragara ariko bishobora kuba bibitsa amazi. Icyogajuru cy'ikigo cy'Abanyaburayi gishinzwe iby'isanzure giherutse gufata amashusho y'urubura ruherereye ku ndiba y'imyobo migari iba hejuru ku misozi ya Mars. Bigaragaza neza ko haba hiretse amazi afite ingano runaka. Indi myobo iri ku dusongero tw'imisozi ya Mars yafotowe n'ikindi cyogajuru cy'Abanyamerika, nayo igaragaza neza rwose ko ifite urubura ku ndiba zayo. Ibimenyetso bya mbere by'uko umubumbe wa Mars ufite amazi ku buryo budashidikanywaho byabonetse muri 2000, ubwo habonekaga ibibaya bisa nkaho byarimo ibintu bisukika. Nubwo bimeze bityo ariko siko abantu bose babyemeza ko hari ahantu hari amazi. Hari abandi bashakashatsi bavuze ko imiferege yabonetse yatewe n'umuyaga wahushye umukungugu ndetse n'imicanga bigakora ibisa n'imiringoti nk'uko mu butayu bigenda. Ibi byatumye umushakashatsi witwa Carolyn Dundas avuga ko rwose Mars nta kintu cyitwa amazi cyahigeze, ahubwo ko ari ubutayu gusa. Ibi bitekerezo byaje guhagarikwa n'ubushakashatsi buheruka bwagaragaje ko umubumbe wa Mars ufite ikiyaga munsi y'ubutaka ahagana mu mpera y'epfo. Ubwo bushakashatsi butangaza ko babonye ikiyaga munsi y'ubutaka bwa Mars ku mugaragaro. Iki kiyaga cyavumbuwe n'ibyuma ndeba kure byari iby'icyogajuru cy'Abanyaburayi cyoherejwe kugenzura uriya mubumbe mu buryo bwihariye, ndetse iki cyogajuru kinawukurikira mu nzira yawo uzenguruka izuba. Iki kiyaga cyabonywe mu bujyakuzimu bwa metero 1 uvuye ku butaka, ndetse gifite umurambararo wa kilometero 200. Gusa ntiharamenyekana neza ubujyakuzimu bwacyo, ariko hakekwa ko cyaba gifite metero 1 y'ubujyakuzimu. Kuva mu 1971 ubwo icyogajuru cyiswe Mari 9 cyageraga ku wundi mubumbe bwa mbere,
amafoto cyagarukanye yerekanaga ibisa n'imigezi yakamye, byerekanye ko amazi yigeze kuba kuri Mars byanze bikunze. Mu mwaka w'1990 ibyogajuru bitatu bya NASA n'ikindi kimwe cyoherejwe n'ikigo cy'abanyaburayi gishinzwe iby'ikirere byoherejwe kwiga kuri uriya mubumbe kuva hasi kugera hejuru, bifata amashusho y'imiterere yawo yose, yewe binasuzuma ibijyanye n'amabuye ndetse n'imyunyu munsi y'ubutaka bwa Mars. Bimwe mu byogajuru byabonye imyunyu nk'ikimenyetso cy'uko higeze amazi, ibindi byaje kubona urubura runini rukubye ikiyaga cya Michigan inshuro ebyiri. Byagaragaye kandi ko haba harigeze kuba amasoko ashyushye azwi nk'amashyuza ku butaka bwaho. Nyuma baza no kubona ibibumbe by'urubura mu misozi yaho. Mu myaka myinshi ishize, ikigo cy'abanyamerika gishinzwe iby'ikirere NASA cyohereje imashini yikoresha ariyo robo yiswe Curiosity rover. Iyo robo yaje gucukura ibintu bibonerana, nyuma byaje kuyenga birabura burundu nyuma y'iminsi 4. Bikaba byaratumye abashakashatsi bemeza ko byari ibice by'urubura rwaje gushonga. Amazi ni ikintu abantu bose b'isi duhuriye mu gukoresha, ariko mu by'ukuri afite akamaro kanini karenze ibyo twe dutekereza. Usibye ibijyanye no kumenya uko umubumbe wagiye uhindagurika, uko ibihe byagiye bisimburana, abashakashatsi bizera ko nyuma yo kubona amazi kuri Mars mu buryo bufatika, bizaba inzira yo kuvumbura ibindi bintu by'agaciro, haba ubu ndetse n'igihe kizaza. Mu mwaka wa 2020 hari indi mashini imeze nk'imodoka yoherejwe kuri Mars ngo icukure ubutaka bwaho bumeze nk'ubusanzwe ku isi, bupimwe mu mazu yabugenewe y'ubushakashatsi kugira ngo higwe ibintu byinshi birimo: uburyo umwuka umuntu wahumeka wakirwa ari ahantu, uburyo ibyogajuru byajya bihagarara byoroshye ku butaka bwaho, n'ibindi bintu by'ingenzi byafasha umuntu kwamara igihe kirekire. Urabyumva? Ngayo nguko rero iby'umubumbe wa Mars. Kugeza na n'ubu abashakashatsi bahanze amaso ngo bamenye ko wazaba uburokokero bw'abatuye isi. Nitwa Ngendahimana Daniel. Duhorane kuribona kure. Amahoro y'Imana ahorane namwe.